Ngewe nabishate nakwiba cyangwa nkakwibisha. Samare wajya kunywa ntaravuze induru. Ariko cyo menye kuri akagabo kafeke nibundi uje muri umudugu duvuba. Ubundi ubivuye. Akagabo. Ubundi se niko mvuze. Eh. Bayimenye amaze kugufungisha. Uramfunga. Ah, ushinzwe iki? Ufunga si ufungura di. Komeza wibaraguze. Koze iki? Use mwebwe ntago mubona ko muri umutwe witera bwo. Tera bwo. Aho gusoho twabigwe n'iki nibwo tari umuntu wose. None ko mwanze kumbwira ikintu gitumye muraho. Gusoho gaze ni mukwawe. Aho urambwira impamvu musanze mu kibanza cyangwa igihagazemo. Urambwira iki kugenza? Tonde we. Nge ndi umuturage ukunda igihugu n'abagituye. Itsinda nabayemo ni rimwe. Ikorari gusa. Matora jyo ukunda igihugu. Ah, ugikunda wenyine se uko ugikunda natwe niko tugikunda. Urumva? Naho gusenga zero kuko buri munsi duhurira mu kabari. Azira ibisambo abaye ni bidebile. Muri hano mukora iki? Kandi mwanze kubimbwira. Nabibwirwa n'iki? Koko numva witatumwe ko duhuriye hano ujinje kumarika. Nicyo nshaka kumenya. Ni ukuvuga ngo nabwira naho muri gupanga guturitsa. I don't want peace. Nambwire iki inama mbaca kiriye migamije da. Nambwire naho ikigamije uzagikorera. This man. Tabaye ibyo. Biraha birebire. Icyambe abanyamagambo we, manza umenye ikingenzo. Icyambere iby'inama nabyo nzi. Icyakabiri iby'imipango nabyo nzi. Icyagatatu byo guturitsa nabyo nzi. Wumvishe? Kandi nkiyame wakagabo. Umupango ubugizi bwa na Jesus. Jesus yani sazi guca amazu. Ani yama ngufasha wa mwihebe. Wa mugabo we, niba barakumye uzababwire ko wambuze. Ko naje njera, urasobanura kagakunga muri micyo kagamije. Akahega kunga ariko, urabona igihe wahereye? Kagamije ikinyina. Ari byo mbabaza. Kuko ntaje nsoresore nkamwe mwamuteraniya. Muri kwiga uburyo mwafasha abana batishoboye. Nibyo muri bose? Nsure wewe nibyo gufasha abana byo ntagare byo ndi nkunda ninje mu murima wanje sinabikubwiye mbari ndeba kure ndabizureba kure ariko uko mbona hano ninje gushaka amafaranga naje kwiga uburyo mwakambura abantu mukabona amafaranga wapida ibyo kwambura abantu byo nago birimo ako nuko bari barambiye yuko mu murima wanje ngo havumbuye muzahabo ahubwo kamubwiye ureka ningoro baduhure dupanga uburyo tuzazicukura sibyo twagiye